Iyi ni radio kwizera radio ivuga butumwa ku isi yose ni radio ya Gikristo igamije ko abantu bo ku isi yose bamenya Yesu Kristo bizera Yesu Kristo bubaha Yesu Kristo kandi bakunda Yesu Kristo radio kwizera ivuga muri Leta Zunze Ubumwe yawe mwami aho zaba ndikose kumahanga no mubatakuzi iyo neza zayibuka zavuga kugira neza kwawe yo aho zapa ndi hose mumba anga no mubasa kuzi iyo neza zayiririmba zavuga iyo neza zavuga iyo neza zavuga iyo neza Siza teteka kandi siza kuza kwa mama zioneza yangiye zavugiyone mubakomeye bose zayiririmba zioneza Siza teteka kwa mama zioneza zavugiyoneza yangiye umutima wanjye uzuye indirimbo nyinshi zo gushima ibyo wankoreye nari ndituro mfite byo gutura akiri umutima utegeke umutima wanjye uzuye indirimbo nyinshi zo gushima ibyo wankoreye nari ndituro byo kugutura uhaye umutima utegeke nayivuga nayivuga neza neza yawe Zavuga imirimo wa iyo neza zayivuga Zavuga iyo neza zayivuga iteka yawe imirimo ikomeye mu buzima bwanjye aho zaba ndi hose Zavugiyoneza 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 Oya siza teteka Zavugiyoneza Zairirimba Zavugiyoneza Oh
mwijime mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Kora, Datani na Biramu bagoma barimbuka. Kora mwene Isuhari wa Kohati wa Lewi agomana na Datani na Biramu bene Eliyahu na Oni mwene Pereti bo mu ba Rubeni bahagurukira Mose bafatanije na bamwe mu Bisiraheli abatware b'iteraniro 250 bajya bahamagarwa mu iteraniro ibimenywa bose bateranira kugomera Mose na Aroni barababwira bati ibyo mukora birahagije kuko abo mu iteraniro bose ari abera umuntu wese wo muri bo Uwiteka akaba hagati muri bo nuko niki gituma mwishyira hejuru y'iteraniro ry'Uwiteka Mose abyumvise yikubita hasi yubamye abwira Kora n'abafatanije nawe bose ati ejo mu gitondo Uwiteka azerekana be abari bo n'uwera uwari we amwigize hasi uwo azatoranya niwe azigiza hasi mugenze mutya mwende ibyotero Kora nabo mufatanije mwese ejo muzabishyiremo umuriro muwushyirireho imibavu imbere y'Uwiteka umuntu w'Uwiteka azatoranya azaba ari uwera ibyo mukora birahagije mwabarewe mwe kandi Mose abwira Kora ati nimwumve barewe mbese mwarabisuzuguye yuko Imana y'Abayisiraheli yabarobanuriye mu iteraniro ry'Abayisiraheli kubiyegereza hafi ngo mukore imirimo yo mu buturo bw'Uwiteka muhagarare imbere y'iteraniro mu bakorere nawe Kora ikakwigizanya hafi na bene wanyu abarewe bose none murashaka n'ubutambyi icyo nicyo gitumye wowe nabo mufatanije mwese muteranira kugomera Uwiteka Aroni niki ko mumwitotombera Mose ahamagaza Datani na Biramu baravuga bati ntabwo twitaba aho uragira ngo biroroshye kudukura mu gihugu cy'amata n'ubuki ukatwicira mu butayu kandi ugakubitiraho no kwigira umutware wacu kandi ntutujyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki ntutujyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki ntuduhaye gakondo y'imirima n'inzabibu mbese urashaka kumena maso y'aba bantu ntituri bwitabe Mose ararakara cyane abwira Uwiteka ati ntiwite ku maturo yabo sinabanyaze n'indogobe imwe nta n'umwe muri bo nagiriye nabi Mose abwira Kora ati ejo wowe n'iteraniro ryawe ryose muzazane imbere y'Uwiteka wowe nabo na Aroni umuntu wese muri mwe azende icyotero cye agishyireho umubavu mwese mubizane imbere y'Uwiteka uko ari 250 nawe ubwawe na Aroni muzane ibyotero byanyu umuntu wese muri bo yende icyotero cye agishyiremo umuriro awushyiraho umubavu bahagararana na Mose na Aroni ku muryango w'ihema ry'ibonaniro Kora
ateraniriza iteraniro ryose ku muryango w'ihema ry'ibonaniro kubagomera ubwiza bw'Uwiteka bubonekera iteraniro ryose. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati nimwitandukanirize n'iri teraniro kugira ngo ndirimbure mu kanya gato. Bikubita hasi bubamye baravuga bati mana mana y'imyuka yabafite umubiri bose, umuntu umwe nakora icyaha mbese urakarira iteraniro ryose? Uwiteka abwira Mose ati bwira iteraniro uti nimuhaguruke muve impande zose z'ubuturo bwa Kora na Datani na Biramu. Mose ahaguruka ajya aho Datani na Biramu bari, abakuru bo mu Bisirayeli baramukurikira. Abwira iteraniro ati nimuve ku mahema y'aba banyabyaha, ntimugire ikintu cyabo mukoraho kugira ngo igihano bahanirwa ibyaha byabo byose kitabarimburana nabo. Barahaguruka bava impande zose z'ubuturo bwa Kora na Datani na Biramu. Datani na Biramu barasohoka bahagarana mu muryango y'amahema yabo n'abagore babo n'abahungu babo n'abana babo bato. Mose aravuga ati iki nicyo kiri bubamenyeshe yuko Uwiteka yantumye gukora imirimo nkora yose kandi yuko ntagize icyo nkora ku bwanjye. Aba bantu niba purupu rwa bose nibaba icyo abandi bantu bose baba Uwiteka ari bube atantumye, ariko Uwiteka nakora ikintu cy'inzaduka ubutaka bukasama bukabamirana n'ababo n'ibyabo byose bakarigita ikuzimu bakiri bazima, muri umenye yuko aba bantu basuzuguye Uwiteka. Akimara kuvuga ayo magambo yose ubutaka buri munsi yabo bugabanywamo kabiri, nuko burasama bubamirana n'abamazu yabo n'abantu bakora bose n'ibintu byabo byose. Nuko bo n'ababo n'ibyabo byose bigita ikuzimu bakiri bazima, ubutaka bubarengaho burarimbuka bakurwa mu iteraniro. Abisiraheli babagose bose bahungishwa no gutaka kwabo bati ubutaka butatumira natwe. Umuriro uva imbere y'Uwiteka ukongora ba bagabo 250 babosheje imibavu. Uwiteka abwira Mose ati bwira Eliyazari mwene Aroni umutambyi akure ibyotero byabo mu muriro ubatwite, nawe usese umuriro wo muri byo hariya kuko ibyo ari byera. Ibyotero byabo banyabyaha bacumuriye ubugingo bwabo ubwabo babicuremo ibitate byo gutwikira igicaniro kuko babituriyeho Uwiteka, nicyo gitumye biba ibyera kandi bizabera Abayisiraheli ikimenyetso. Eliyazari umutambyi yenda ibyotero by'imiringa abatwitswe baturiyeho babicuramo igitwikirizo cy'igicaniro cyo kubera Abisiraheli urwibutso kugira ngo hatagira umuntu utari mu rubyaro rwa Aroni wigira hafi kosereza umubavu imbere y'Uwiteka atamera nka Kora n'abafatanyije nawe. Eliyazari abikora uko Uwiteka yabimutegekeye mu kanwa ka Mose. Amen. Okay, urasomye neza cyane, ahandi tuzasoma ubutaha. Aya ni amagambo akomeye cyane yerekana ko Imana yacu ni Imana yo gutinywa, ni Imana yo kubahwa, ni Imana
tudakwiye kumenya yuko tudakwiye gukinisha cyangwa gukina nayo kuko ifite ubushobozi bwo guhana uko ishaka kandi bigakunda. Ahangaha tubonye abantu batatu witwa umwe ni Kora ubwo undi ni Datani undi ni Abiramu bagomye bakarimbuka. Baragomye bagomesha n'abandi bagumura bagomuye n'abandi. Ni amagambo tugiye kuvugaho muri aka kanya, ni amagambo kandi atwereka yuko dukwiye kwiga ikintu cyo kubaha Imana no gutinya Imana. Kandi twagiye tubivuga no mu gihe cyatambutse yuko abakozi b'Imana nubwo baba bari kumwe natwe mu buzima busanzwe, ariko umuntu uzi Imana neza ntabwo asuzugura abakozi b'Imana. Nubwo waba ufite ibyo bagaya, kuko ahanga urabona ko aba bantu bigometse kuri Mose cyane cyane na Aroni, ubwo bavuga ko ubuyobozi bwabo ari feki, mbese ko bananiwe kujyana ubwoko bwabageze Kanani, mbese ko akunda abantu baba bari mu buyobozi bagashaka ibyo bamugaya, bagashaka amakosa n'ibyo bamugaya n'ahafite nk'inkeya yenda. Ariko ibyo ntabwo bitanga uburenganzira bwo gusuzugura abakozi b'Imana. Ariko none nabyo byeze, ariko si byiza kuko ibintu biriho mu gihe cya none ni ukureba amakosa gusa, amakosa y'abantu bakoreye Imana, amakosa y'abavugira Imana, kuvuga ngo ibyo bindage nabikora nanjye, ugasanga byabaye nk'indwara, byabaye nk'icyorezo. Okay, ni amagambo akomeye cyane. Twabonye ko harimo ibihano, urebye bibiri byahabaye, hari aho ubutaka bwatamye bumira abantu, abasigaye 150 nabo umuriro uva mu ijoro uraza urabatwika. Nubwo habaye ibihano biteye ubwoba, ba bantu bavuga ngo dusuzugure Mose tugire gute, ni hari aho bavuze ngo duhunge natwe ngo ubutaka butatwasamira. Urumva ko babonye ko ya mana burya ari mana seriye yo kubahwa, bityo kandi ko na Mose washyizweho nk'umuyobozi wabo nawe akwiye kubahwa. Hari igihe Imana ishingira igiti abakozi bayo. Ibi ngibi byatumye nyuma y'iki gihe nta muntu wongera gusuzugura Mose na Aroni, bavuga ko ngo nta buyobozi bwabo, ndibwa ko batagiye gukopfura nibura mu minsi yakurikiyeho, kuko babonye ko burya koko Mose yatoranijwe. Ubwo byatumye hari ikintu gihinduka mu myumvire y'abantu. Ku murongo wa gatatu ushobora kubasoma cyangwa se soma ku murongo wa mbere ukageza ku wa gatatu. Kora mwene Isuhari wa Kohati wa Lewi agumana na Datani na Biramu bene Eliyabu na Oni mwene Peleti bo mu Barubeni bahagurukira Mose bafatanije na bamwe mu Bisiraheli abatware b'iteraniro 250 bajya bahamagarwa mu iteraniro ibimenywa bose, bateranira kugomera Mose na Aroni. Barababwira bati ibyo mukora birahagije kuko abo mu iteraniro bose ari abera, umuntu wese wo muri bo Uwiteka akaba hagati muri bo, nuko niki gituma mwishyirira hejuru y'iteraniro ry'Uwiteka. Urumva harimo ikintu cyo kuvuga ngo mu by'ukuri abisirayeli bose ni abera, ntabwo ari mwebwe muri abera gusa, ntabwo ari mwebwe muri intungane gusa, ntabwo ari mwebwe muri abantu badasanzwe gusa, ntabwo twese turi kimwe mwidukangisha ubuyobozi, mwidukanga rwose ntacyo muturusha, ntabwo kuba muyoboye ari ukuvuga ko muturusha yenda ubwenge, n'ahandi ko muturusha gukiranuka. Mbese urumva iyo abantu bageze ahantu bumva ko umuyobozi wabo ntacyo abarusha kandi yashyizweho n'Imana, ni ikosa rikomeye. Birashoboka yuko yenda abantu bashobora gukiranuka yenda no kurusha umuyobozi, birashoboka cyane. Ariko umuyobozi washyizweho n'Imana
hari impamvu izwi n'Imana Imana iba yashingiyeho ikamushyiraho abaronga babihaye ro kuvuga ngo natwe turabera natwe turi intungane natwe muri twebwe natwe turi kimwe namwe ntacyo muturusha muri kimwe natwe ugura mwikwitwa abayobozi mwikwibwira ko hari kimuturusha ikerekana ko harimo ikibazo nyine mu myumvire y'aba bantu nuko hari abavuze ngo ni iki gituma mwishyira hejuru y'iteraniro ry'Uwiteka kugeza aho abantu babona umuyobozi wabo ko kuba ari umuyobozi wabo ari ukwishyira hejuru ntabwo kuba umuyobozi w'abantu bivuga ko umuntu yishyize hejuru ahubwo aba yashyizwe mu mwanya w'ubuyobozi n'Uwiteka cyangwa se reka mbere ibijyanye n'ahangaha Mose kuba baramubonaga nk'umuyobozi wabo ntabwo byavugaga ko yishyize hejuru ahubwo Imana yamuhaye ubuyobozi kuri bo bityo uwo mwanya w'ubuyobozi Imana yamuhaye umushyira hejuru ariko ntabwo ari we yishyize hejuru oya biba ikibazo no mu matorero yacu y'abakristo batemera pasitoro wabo biba ikibazo no muri sosiyete muri rusange y'abantu babona pasitoro ntacyo abarusha ari umuntu nkabo nta n'icyagombye nta gaciro mbese kwe no kuba afite muri sosiyete biba ikibazo y'abantu bavuga ngo uriya mupasitoro ntabwo ari n'umupasitoro twe ntabwo tumwemera burya ku Mana ni ikintu kibi cyane baba bari mu gukora kuko n'abangaba ni umutego baguyemo baravuze ngo ntacyo muturusha natwe turi abantu ntabwo turusha gutungana ntabwo muri intungane kuturusha ikindi kandi kuba muyoboye ubwoko bw'Imana gutya ntabwo byamenye gutuma mwishyira hejuru ni ukuvuga ngo imyumvire y'abantu hari igihe ihinduka imitekerereze ikaba mibi ku buryo umuyobozi wo kumubona nk'umuyobozi ahubwo bamubona nk'umuntu wishyize hejuru wirata buriya yambara amakoti y'abagipasitoro buriya aba yambaye imisaraba ya pasitoro uriya se ku kibundi yambaye kuriya kuki twe tutabyambara se ubundi se turusha iki ariko niwe yarasengewe akarambikaho ibiganza Imana igashima ko aba umupasitoro ikamushima ko aba bishopu ikamushima ko aba apotre ibyo ngibyo nyine yarabihawe ntacyo wabikoraho ahubwo wowe yenda nawe ushaka ku buryo wemerwa nawe nawe Imana igushinga ibindi cyangwa se igushinga n'ibyo ngibyo nawe ariko utakoze ikintu cyo gupinga kuko gushaka ubupasitoro ni ugushaka umwanya mu murimo w'Imana ntabwo biheshwa n'uko warwanije ababirimo babihawe ahubwo nawe wabihirimbanira ukabihabwa ugahabwa ibyawe nawe nabo bagakora nyine ibyo bahawe aha niho cyabaye ikibazo gikomeye cyane aba bagabo uko ari batatu barahaguruka rwose kora na Datani na Abiramu pe birabarya ku buryo batari bagisinzira niko navuga ntabwo bishoboka ntabwo twumva ukuntu abantu batuyoboye batuyobora nk'abandi kandi na ibyo bakora ko natwe twabikora erega biriya byo gutamba ibitambo byo kujya mu ihema ry'ibonaniro natwe twabikora natwe turi abantu ntacyo baturusha bariya ni abantu nkatwe cyane cyane urumva bagendanaga mu butayu bose bari mu butayu nyine aho uko bagenda uburyo ubundi kuyobora abantu nyine mu muryama hamwe muri mu buzima bumwe izuba ririmo kubica yenda imbere bari bakingiwe n'igicu birumvikana ariko doho bari bafite ubuzima bumwe kuyobora abantu rero uri nko mu nkambi impunzi tuvuge mwese muryama muri shitingi hanyuma ukasohokamo uvuga ko uri umuyobozi cyangwa se ukora nk'umuyobozi nyine hari bamwe batabyakira rwose ntabwo babyemera uyu nguyu ukarya impungure nkatwe uyu nguyu uko nawe aba muri shitingi uyu nguyu uko nawe mu by'ukuri turi mu buzima bumwe turi mu butayu bumwe turi mu kugenda kimwe inkweto ntahindura ni kimwe natwe twese ntiduhindure inkweto ntiduhindure amakanzu ubundi avuga ko ari umutware wacu gute ariko burya nubwo muri shitingi zimwe zisa nubwo muri ahantu hamwe mu buzima bumwe ntabwo imbere y'Imana muri bamwe muri mu mashitingi ariko ni umuyobozi wanyu murarye mpungure mwese ariko ni umuyobozi wanyu yashyizweho n'Imana aya ni amagambo hariya twigisha kwitondera abo Imana yasize amavuta
dongo tuka ni bagoma na ukubwa ibitanga zawa magandari ko mojukuli anga ha kubwa ngobi sisi hejuru gina agumba na kubwa sisi hejuru ababe si mosergo sahubu ni shere diaba tayi nuko suzugur nuko kumbwa ko nabo baba bayobozi nagutuka nagutuka Rero witwa Kora Kora yari murewi noneho ashaka uburyo ashyigikirwa n'abantu bakomoka ku muryango wa Rubeni ndetse akora ku bw'ashyigikirwa n'abandi bakuru b'imiryango ya Isirayeli 250 kwabonye hanyuma mbese abangamira cyangwa se ahangana cyangwa se abangamira ubutegetsi bwa Aroni n'abatambyi pe arabangamira cyane ntiyumve ukuntu Aroni ari umuyobozi wabo ntiyumve ukuntu abatambyi ari abayobozi babo noneho iryo jambo cyangwa se iyo mpamvu icyo gitekerezo cye mbese cyo kurwanya Mose na Aroni cyari gishingiye ko mbese mu by'ukuri ko mbese mu by'ukuri badakwiye kugira kwiyumva nk'abantu bafite umwihariko uko abantu badasanzwe wo kumva ko bayoboye ubwoko bw'Imana urumva ko ba mwuka w'ishyari nyine ubwo urimo bari bagiye ubuntu bwo gutoranywa n'abalewi baratoranywa kandi batoranyiza umurimo mwiza nabo bubajwe ariko ntibanyurwa bashaka no kuba batanga ni kibazo noneho bo bakumva ko kuba Mose na Aroni ari abayobozi bo ntibabibone nk'ubuyobozi ahubwo bakabona ko mu by'ukuri bishyizeho cyangwa se bishyizeho mu by'ukuri umuyobozi mu maso y'abayoborwa aba ari umuntu wo kuri hejuru yabo ariko se kuba ari umuyobozi ntabwo bivuga ko yirase kuba kubayoborwa ahubwo ni umwanya arimo nyine yashyizweho aba bashyizweho n'Imana yenda abandi bashyizweho n'amatora abandi bashyizweho yenda no ku n'umuhamagaro ariko ibi ngibi bituma baboneka nk'abantu bari hejuru y'abandi ntabwo bigomba gufatwa nko kwishyira hejuru kubera ko ijambo ry'Imana yavuga ngo abo kubahwa tububaye bariho nyine abo kubahwa niba rero Aroni Mose na Aroni Imana yarabahaye uwo mwanya wo kubahwa kubera umurimo nyine bashinzwe nyine bagomba kubahwa aba ngaba rero nibyo bari kurwanya nibyo bari kwanga nibyo badashaka iryo jambo ntabwo bashaka kuryumva ikibazo gikomeye ubwo yari ashingiye ku murongo wa gatatu witegure kubasoma ku murongo wa gatatu niho bari bashingiye nyine bashaka kurwanya ubuyobozi bwa Mose na Aroni bari bashingiye hari havuga yuko iteraniro ryose mu by'ukuri ryijijwe cyangwa se n'abari ababera mu by'ukuri kandi ko bashobora nabo ko Imana iri hagati yabo buriya igihe abantu bitwaza akantu yenda gatoya babonye ahantu batumye nk'ahantu cyangwa se akantu bazi bakakabyaza ikintu kinini cyane ariko ahangaha babikoresheje nabi nasoma ku murongo wa gatatu twumve icyatumye mbese bateranira kugomera Mose na Aroni barababwira bati ibyo mukora birahagije kuko abo mu iteraniro bose ari abera umuntu wese wo muri bo uwiteka akaba hagati muri bo nuko niki gituma mwishyira hejuru y'iteraniro ry'Uwiteka nyine bashingiye ko koko batoranijwe nabo batoranijwe n'abalewi bemewe kujya mu ihema iteraniro ryose yitwaga abera nabo byemewe ko bitwa gutyo kandi byemewe ko Uwiteka ngo bahagati muri bo iteraniro ryose ry'aba bantu 250 rasambure ni ukuvuga abantu bose nabo nyine urumva nabo ntabwo ari abapagani mu maso y'Imana ni ubwoko bw'Imana ga ubwoko bw'Imana kandi Uwiteka yavuze ati nzaba hagati muri mwebwe bari bafite nyine umugisha wo kwitwa gutyo ariko bitabujije ko habamo abayobozi
nubwo barabera bose ariko Imana yashaze ko bitwa kandi Imana ikavuga ko izaba hagati muri bo ariko ntabwo byambura umuyobozi abo Imana yabuhaye ubwo Imana ihita ihagurukira nyine guhana guhana nyine ababigometse ntabwo uri buhasoma ariko ubwo iki gice cya 16 uhere ku murongo wa 4 kugeza ku murongo wa 40 harerekana nyine ko Imana yahagurutse ikahaguruka yahagurukije no kugira ngo ihane yiture mbese umujinya abangu aba barwanije ubuyobozi Imana yashyizeho bwo gushyiraho nyine abayobozi Mose na Aroni hanyuma Uwiteka nyine ashimangira yuko ari ubwe watoranije Aroni yego utunye ku murongo icyo cya 16 ku murongo wa 41 kugeza 17 igice cy'ubwo ngubwo nyine murongo wa 13 ushobora kubona nyine ko Imana yashimangiye ko Aroni yatoranijwe n'Imana Imana yabishimangiye hanyuma Imana yongera kwerekana ibyo abatambyi bari bagomba gukora n'ibyo bemerewe hanyuma nanone yerekana nanone iby'abalewi nabo bari bemerewe igice cya 18 murongo wa 1:32 ushobora kubona nanone ibyo ngibyo ibi bintu rero aho byabereye ibi byose ntabwo bibiliya ihatubwira ntabwo bibiliya yashatse kwerekana neza neza mu kadomo aho ibi bintu byabereye ariko nta nicyo bitwaye uyu muntu witwa Kora ni umurewi wo mu muryango wa Kehati aba Kehati rero nk'umwe mu ba Kehati cyangwa umwe mu bagize uwo muryango yari afite ubundi mirimo y'agaciro mu ihema ry'Imana nk'uko twayibonye mu gice cya 4 umurongo wa 20:20 twarabibonye ibyo ariko noneho kuba afite iyo mirimo y'agaciro cyangwa se imirimo y'ingenzi Imana yamushinze yumva ntibihagije ahubwo ashaka noneho guhabwa cyangwa se kwiha cyangwa se ashaka kugera ku murimo noneho w'ubutambyi utoje ku murongo wa 10 wahasoma niho twabona nyine murongo wa 10 wahasome turebe impamvu yashaka kuba umutambyi kandi afite imirimo yindi nanone ikomeye yari yahawe imbere hose nawe Kora ikakwigirizanya hafi na bene wanyu abarewe bose none murashaka n'ubutambyi urumva ko mu by'ukuri bari bafite imirimo ibigeza hafi cyane mu murimo w'Imana hariya mu ihema ariko noneho yumva bidahagije ashaka kuba umutambyi urumva iyo nje ushaka kuba umutambyi ni kwa kundi Imana ikugiriye icyizere nawe iguhaye promotion ariko ntunyuzwe oya iguhaye promotion ariko ntunyuzwe byanze bikunze ahubwo urumva ushaka guhira kuriya ibyo niyo byabaye kuri rususeri mu ijuru yarabayeho iyo bari bameze neza ari marayika ukomeye ariko yumva ntanyuzwe aravuga ati nanjye ngomba kwicara kuri iriya ntebe y'Imana nanjye ndayicaraho ubwo se urumva uwo mwuka ni umwuka wa rususeri kagutanyurwa kutanyurwa n'umwanya umuntu afite akumva yabona undi wisumbuye kandi akawubona none ahiritse wari uwufite rero bikunda kubaho no mu matorero yacu bishobora kuba bibamo ugasanga yenda abantu bashaka ku gusimbura nk'umuyobozi mu rwego rugenda rwa paruwasi bakamushakira ibirego n'impamvu nyinshi zo kumuvanishaho cyangwa se baba bafite bamwe bagashaka n'uburyo bandika amabarwa mu rwego rw'igihugu rwo gushaka mbese kwerekana ko umuyobozi uriho atemerwa ko hakwiye kubaho amatora bagashyiraho undi cyangwa se bakamuvanaho uwo nguwo gusa ibi ngibi byose ni ibintu bijyanye n'umwuka w'ishyari no kutemerwa kandi ubuyobozi mu by'ukuri ubuyobozi buva ku Mana cyane ubundi ubuyobozi bwose buva ku Mana cyane cyane reka mvuge mu itorero ry'Imana abantu bakwiye kubaha pozisiyo cyangwa se imyanya Imana yagiye ishinga abantu
bo imana ubundi yagaye umuntu ifite kwira namwivaniraho yego ariko tukifatiye ya mbere mu guhangana n'abatuyobora mu murimo w'Imana tureke Imana ibyinjiremo yenda dushaka gusenga Imana ahubwo dufite Imana tubona yenda uyu muyobozi abangamye Imana muhindure be mwiza cyangwa se kuresha ubumana bwawe dufashe mu kibazo ariko ntushaka kumuhirika wowe ubwawe kuko ntiwamushyizeho yego ntabwo umuntu utashyizeho mu by'ukuri bwe n'ubushaka uburyo bwo kumuhirika no kumuvanaho aya magambo akurikiraho nagiye ndeba asanga Mose yagiye avugisha umuntu ku giti cye Mose byaramubabaje hari uwo Mose yavugishije nyine ku murongo wa munani Mose yavugishije Kora ku murongo wa cumi na kabiri Mose ahamagaza Datani ku murongo wa cumi na kabiri yahamagaye Datani na Biramu urabonaka yuko yagize n'umwanya wo kuvugana na gushaka kumenya ibyo barimo kubahugura no gushaka kubayobora no kubagarura mu nzira ariko baranga bari bamaze kwinangira urumva ko ntabwo atagize nk'umuyobozi mwiza kuvugana n'abantu bakurwanya ugashaka uburyo byose wumva igitekerezo cyabo no kugira ngo urebe ko hari ukuntu mwabona igisubizo ariko ntabwo byamworoheye ku murongo wa cumi na kabiri urabona ko yahamagaye Datani na Biramu ariko ku murongo wa munani yahamagaye Kora aramubwira ati nimwumve barewe mbese mwarabisuzuguye yuko Imana y'Abisirayeli yabarobanuriye mu iteraniro ry'Abisirayeli kubiyegereza hafi ahangaha kubiyegereza hafi mubihe agaciro nabo ni umurimo ukomeye kuko Imana yari bacomoye mu bandi irabiyegereza bari abakozi b'Imana nabo bari bafite inshingano nabo zikomeye kandi no guhagararira abandi bose basigaye urumva kugira ngo Imana ibiyegereze hafi yari batoranije mu bandi noneho masaha ngo ngo mukore imirimo yo mu buturo bw'Uwiteka muhagarare imbere y'iteraniro mu bakorere nawe kora akakwiziganya akakwigizanya hafi na bene wanyu abari wibose urumva ko ntacyo Uwiteka atari yakoze none murashaka n'ubutambyi urumva ubundi akenshi umuntu ashaka guhirika umuntu umuyobora nta nubwo akenshi Imana uwo nguwo ufite amahane ntabwo akenshi Imana ikunda kumuha amahirwe yo kuba umuyobozi ubundi ubona nk'uyu tuvuge nka Yosuwa ubona ko yubahaga Mose cyane kugeza aho nyine Mose amaze gupfa Imana yabihaye Yosuwa abandi nka Elisa yubahaga Elisha yego yari yagiye mu ijuru Imana ibiha Elisa yego urumva nka Pawulo na Timoteyo Timoteyo yari nk'umwana wa Pawulo mu by'umwuka mu by'ukuri ubwo nta ndabaga yamutsimbuye ariko mu by'ukuri hari inshingano yamuhaye akamugira inama mwana wanjye urumva iyo sano yo kubaha ahubwo umuntu kuyobora noneho Imana ikayabishinga ikanatuma umusimbura nibwo buryo bwiza bwo gukora umurimo w'Imana kubaha bikakugeza ko usigara mu mwanya ahubwo ya wa wundi wubahaga kuko naho hari aho uburyo Yosuwa yitwaga umugaragu wa Mose ariko ntabwo byamubujije kumusimbura nawe akaba umuyobozi uteye ubwoba ahubwo utinyitse okay noneho ku murongo rero wa hepfo hariya ngo cumi na kabiri ubwo noneho Datani na Biramu nabo barahamagajwe Mose ahamagaza Datani na Biramu baravuga bati ntabwo twitaba bo rwose baravuze bati yewe bati kuya twereka ko tugusuzuguye ntabwo turi bwitabe rwose duhamagara tuturushije duhamagara se nkandi urindi Datani na Biramu
abagabombi bari abo muryango wa Rubeni bo basuguraga Mose rwose ku buryo bufatika cyane kuko bo bavuga ko ngo Mose ngo yavanye ubwoko bw'Imana mu Egiputa ntiyabasha kubayobora ngo abageze I Kanani noneho bikaje rero ko ngo Mose ashobora kuba yagize sheki mu buyobozi bwe ubwo niko babyumvaga noneho bisunga ubwigomeke bwa Kora urumva Kora we yari yarigometse mbere aba nabo noneho bitwaje ko babona ko Mose mu by'ukuri ibyo kubajyana bisa nk'ibyamunaniye noneho nabo bajya gushyigikira Kora noneho we bari bazi ko we yafashe ya mbere rwose bajya mu Kigali cyo kurwanya ba abantu bo mujya mwebwe mujya muvuga muti twishyire ngo dusangurire nawe uhanganye n'ubuyobozi murabe maso gusanga uwigometse imbere yanyu no kumushyigikira noneho ngo mushize umurindi mu imbaraga nyinshi ntabwo uri umugisha nawo ntabwo uri umugisha rwose pe ubwo bamaze kubikora gutyo banza kwitaba bati ntabwo twitaba niko bavuze bo rwose ngo uragira ngo biroroshye kudukura mu gihugu cy'amata n'ubuki urumva noneho Egiputa kuri bo Egiputa kuri bo ni igihugu cy'amata n'ubuki ngo kudukura mu gihugu cy'amata n'ubuki ukatwicira mu butayu urumva bacuritse ibintu ni nko kumucyurira waduhagurukije uvuga ko tujyanye mu gihugu cy'amata n'ubuki ahubwo reka tukubwire ko twavuye mu gihugu cy'amata n'ubuki bari bageze kure urumva kandi igihugu cy'amata n'ubuki iryo zina ntabwo ari Mose waryise gutyo ahubwo n'imana yitwe igihugu cy'amata n'ubuki ishaka kwerekana ko mu by'ukuri bazaba bagiye ahantu heza kandi koko hari heza numva ngo aba mu kwigomeka kwabo iby'imana yavuze babigize ikinyuranyo numva ngo Egiputa niyo bahinduye igihugu cy'amata n'ubuki binyuranyije n'ibyo Uwiteka yavuze urumva deja si no guhangana na Mose gusa na Aroni ahubwo naho bahanganye n'Imana inyito y'Imana barayihinduye bayihinduye ubusa igihugu cy'uburetwa nicyo bagize cy'amata n'ubuki ngo kandi ugakubitiraho no kwigira umutware wacu urumva bo bafashe Mose nk'aho yihaye ubutware bamufashe nk'aho yihaye ubuyobozi nubwo ngo iyo abantu batemera umukozi w'Imana bagira aho babona ko ari we wabyihaye ntabwo uriya umupastoro ni ibyo yihaye nta n'uwo wamushyizeho ariko mu by'ukuri ntekereza ko ntawe ujya mu murimo adafite ukuntu yawugiyemo ndetse uretse na pasitoro gusa ubwo nyine ndavuga ya titire ya pasitoro kuko ntizwi cyane ariko ubundi akenshi mu murimo w'Imana umuntu ajyaho habaye amanama y'itorero ndetse bagasengera n'umuntu mu buryo ofisiyeri mu buryo ofisho bagasengera umuntu bakamwaturiraho amagambo ndetse akenshi biba byabereye mu masengesho barasengeye umwanya uzawujyamo Imana ikabiri kuba ujyamo urumva ni porosesi kandi Imana yavuze ngo icyo muzahambura mu isi kizaba gihambuwe mu ijuru n'ibitorero ryishyize hamwe bagasenga abapasitori bose bakaza bagasengera undi mupasitori bakamwimika nyine baba bamuhamburiye umurimo w'Imana burya biba byemewe ntimuzategereze ngo Imana izava mu ijuru aba ari izo irambika ibiganza ku muntu nubona ibiganza by'abapasitori abakozi b'Imana baba birambitse ku muntu nawe bamusengera ngo abe hamwe nabo abe aze mu mubare wabo burya Imana iba yabyemeye ubwo ushatse kubirwanya simbiza ahubwo wasenga Imana niba ushaka gukanya kuba upasitori nawe ugashaka uburyo uca bugufi ukinginga Imana ngo ikaguhe ariko kenshi burya nta nubwo umuntu abisaba ubundi Imana niyitoranya ikabiguha kuri ubwo abantu barwanira imyanya y'ubupasitori burya si ngombwa n'Imana iwuguha ndavuga ubwo mvuge na bishopu yenda mvuge n'imyanya yindi y'ubuyobozi mu itorero ry'Imana nta muntu ubundi nta muntu wari ukwiye kurwanira umwanya no gushyiraho imbaraga nyinshi mu kuwushaka ahubwo
y'Imana yagutoranije igeze byoroshya ku buryo abayobozi bandi babona ko uriya muntu akwiriye umwanya uyu n'uyu mu buyobozi yukorushije ukabirwanira atari umuhamagaro ugaforuza kenshi bigezemo nta ntabwo bikora neza ubigiyemo n'imbaraga zawe kubera kuba wiyoboye ngo kandi ntutujyane mu gihugu cy'amata n'ubuki ntuduhaye gakondo y'imirima n'inzabibu mbese urashaka kumena amaso y'aba bantu ntituri bwitabe nk'uko babitubiyemo rwose hambere bavuze ngo ntabwo twitaba bamaze kuvuga amagambo yose bavuga ngo ntituri bwitabe urumva ko rwose nko kuvuga ngo ntitukwemera rwose ntabwo twemera ubuyobozi ntabwo tukubona nk'umuyobozi ubundi kutitaba umuyobozi ni uko utamwemera nk'umuyobozi ntabwo tukwemera rwose ntabwo uri umuyobozi wacu ntitukwitabye kuko uza kuba umuyobozi wacu tukwemera gutyo tuba tukwitabye ubwo rero tutaje ni ukuvuga ko ntabwo twemera nk'umuyobozi rero ibi ni ibintu bibi cyane bakoze bari gucurikanga ibintu ngo yabakuye mu gihugu cy'amata n'ubuki hanyuma hepfo bakavuga ngo kandi ntutujyane mu gihugu cy'amata n'ubuki urumva niba bari kuvuga ibintu bidafite miningi kuri bo ibihugu byose byabaye by'amata n'ubuki aho bavuye niko babibona n'aho bagiye mbese ni ukuvuga ngo mu by'ukuri urumva kudatandukanya aho uvuye n'aho ujya nabyo berekana ko ubwenge bari bwangiritse ntutamenye yava ntamenye yaje bano byabasohoyeho urumva bagaragaje uko nanarize siyantifike mbese banarije ibi bintu kuri isesengura ry'aya magambo yabo wabona ari abantu badakwiye no kuba abayobozi ahubwo mu by'ukuri kuko igihugu bavugaga bavuyemo bakitaga inyito nk'icyo bagiyemo kandi ntabwo byari bihuriye guhera ku mirongo cumi na gatanu umunsi ngo ararakara cyane abwira uwiteka ati ntiwite ku maturo yabo sinabanyaze n'indogobe imwe nta n'umwe muri bo nagiriye nabi yababaye bagira rero tujye twirinda kurakaza abakozi b'imana umukozi w'imana iyo umurakaje kurakara kwe cyangwa se kubabara kwe hari igihe n'imana yumva bikoze ku mutima nubwo atanavuga ushobora kurakaza umukozi w'imana ntanavuge ariko imana ikaba yahaguruka ishingiye kuri bo n'umukozi wayo yababaye ikaba yahana umuntu ubiteye ni ikibazo kuko iyo umuntu avugira imana iyo umuntu akorera imana iyo umuntu ari mu murongo w'ijambo ry'imana umuntu ari kuvuga ukuri ku ijambo ry'imana hanyuma ukamuhemukira ukamusagarira ntabwo bikugwa neza tujye tuvugisha ukuri kuko biba bigoye hari abantu basa nk'aho bakoresha ububasha bafite bakaba bahemukira abakozi b'imana ariko ntabwo ari byiza baba bikururiye akaga ntabwo ari byiza aya magambo mose yavuze agaragaza mu by'ukuri ko nta kosa ari mu kubona muri ibi bintu biri mu kumubaho iyo usomye igice cumi na kabiri umurongo wa gatatu ushobora kubona ko aya magambo yarangiye gusoma aravuga ngo kandi uwo mugabo Mose yari umugwaneza urusha abantu bo mu isi bose amina urumva nahanga bati ntawe nagiriye nabi yari umugwaneza igihe abantu bakwanga ntacyo wabatwaye ahangaha nyine mose yari umugwaneza mose atakiwe uwiteka agaragaje ko mu by'ukuri nta nabi afitiye bariya bantu nta kibatwaye kibi kandi agaragaza yuko yari umugaragu w'imana wubaha kandi w'umugwaneza ku murongo wa cumi na gatandatu kugeza tatu na gatanu nubwo tutasoma hose uwiteka noneho arahaguruka ahana bariya bantu bigometse kandi abahanisha igihano cy'urupfu yewe ntibibazo cy'urupfu imana nayo ntijya yihangana ntabwo iziyaka icyubahiro cyayo ngo igihunge
kuri 21 uwiteka uwiteka yumva ko Mose atatse hanyuma asaba ko abaturage cyangwa abantu bose bajya kure y'amahema yabari abantu bigometse itandukanye nabo kugira ngo abo bigometse bonyine aribo bahanwa ntabwo Imana igihe hano abakiranutse n'abanyabyaha icyarimwe nta nubwo ihana abakiranutse mu by'ukuri ahubwo ihana abanyabyaha irabanza ikabatandukanya n'abakiranutse kuko Uwiteka nyine ni umucamanza utabera ntago twasoma byatinda ariko mu by'ukuri Uwiteka nyine yarahagurutse abwira Mose nyine ko uko ibintu bigomba kugenda kugira ngo abone uko ahana yona ushobora gusoma kuri 20 kugeza 25 Uwiteka abwira Mose na Aroni ati nimwitandukanirize n'iri teraniro kugira ngo ndirimbure mu kanya gato bikubita hasi bubamye baravuga bati mana mana ay'imyuka y'abafite umubiri bose umuntu umwe nakora icyaha mbese urarakarira iteraniro ryose Uwiteka abwira Mose ati bwira iteraniro uti nimuhaguruke muve impande zose z'ubuturo bwa Kora na Datani na Biramu Mose arahaguruka ajyaho Datani na Biramu bari abakuru bo mu Bisiraheli baramukurikira abwira iteraniro ati nimuve ku mahema y'aba banyabyaha ntimugire ikintu cyabo mukoraho kugira ngo igihano bahanirwa ibyaha byabo byose kitabarimburana nabo barahaguruka bava impande zose z'ubuturo bwa Kora na Datani na Biramu urumva bava hafi y'ubuturo bwa Kora na Datani na Biramu abakosheje cyangwa se abasuzuguye Imana uko ari batatu abantu barahaguruka neza se kuki reba y'ibintu byakomeye rero ibintu byakomeye mbere bari bashyize hamwe bari gusakuza bose ariko Imana yavuze iti urongeye gukora akantu none mwitandukanye n'abo banyabyaha n'izo nkozi z'ibibi ngiye kuzihana abantu bose uriwese akagenda yonyomba ahunga urumva nyine Imana igiye kwerekana ubutabera bwayo cyangwa se igiye guhana umuntu wese akiza amagara y'inyine urumva kuki se batahagumye ngo bapfane abantu bavuze bati duhunge hapfa abagabo gusa hari igihe uzajya mu gipindi cy'abantu mufatanye gukora ibintu bibi ariko ntibusanga byakomeye ubigarike uvuga uti baransutse twarababwiye nange numvaga ibintu atari byo nange numvaga rwose kujya muri iki gipindi bitari byo rwose nababwiye baransutse mumbabarire ntabwo rwose ngewe ariko natekerezaga waguye bagirika rero bahaguruka bava impande zose z'ubuturo bwa Kora na Datani na Abiramu impande zose barahaguruka bava impande zose z'amahema yabo ubwo urumva ko ibintu byakomeye nyine abantu bitaza abagiye guhanwa kuko igihano nyine kizagatsindwa iyo igihano cyaje uravuga utuva ntihagifate da yewe urumva tujye twirinda kujya mu bigari by'abantu babi tujye twirinda gufatanya imigambi mibi n'abantu babi tujye twirinda ifatanya cyaha kuko ntabwo birangira neza ntibirangira neza birangije bitaza aho bajyaga bavugana birangije bahunga uriya nta ruzi bavuga bati iri hema niryo kwande bati niryo kwande agahita yiruka nkahunga iryo hema bari basigaye noneho bari biruka bahunga amahema bari basigaye noneho birukanka bahunga abo bantu bahunga amahema babaye ibicibwa babaye ibivume babaye babi nyine bene data tujye twirinda ibintu byo gufatanya ibyaha ntabwo bivuga ko bivana ikosa aya magambo nayo yanatekerejeho 28 ngo Mose aravuga ati iki nicyo kiri bubamenyeshe yuko Uwiteka yantumye
gukora imirimo nkora yose kandi yuko ntagize icyo nkora ku bwanjye aba bantu niba prupfu rwa bose nibaba icyo abandi bantu bose baba Uwiteka ari bo batantumye atantumye ariko Uwiteka nakora ikintu kinza duka yego ubutaka bukasama urumva mpasama aya magambo mu by'ukuri nta semenya ku Uwiteka ariwe wabwiraga Mose ngo avuge aya magambo yenda ashobora kuba yamwisupiraga mu bitekerezo ariko Mose yavuze aya magambo ariwe uyavuga ku giti cye ariko uko yavuze hano ni ko Uwiteka yashyize mu bikorwa buryo abakozi b'Imana bashobora kuvuga amagambo Imana ikayaha umugisha ngo ariko Uwiteka nakora ikintu kiza duka ubutaka bukasama bukamirana n'ababo n'ibyabo byose bukabamirana n'ababo n'ibyabo byose urumva ntibapfuye bonyine bapfaga n'imiryango yabo n'ibyo bari bafite mu mahema byose bakarigita ikuzimu bakiri bazima ntabwo Mose yashatse ko bapfa mbere yuko barigita bakiri bazima muri bumenye yuko aba bantu basuzuguye Uwiteka uko Mose yabivuze niko byagenze mana yanjye nibarigita ikuzimu bakiri bazima bakarigitana n'ibyabo n'ababo bakarigitana n'ababo n'ibyabo mana yanjye muze kumenya yuko mu by'ukuri basuzuguye Uwiteka ngo akimara kuvuga ayo magambo rero yose ubutaka buri munsi yabo bugabanywamo kabiri nuko burasama bubamirana n'amazu yabo n'abantu bakora bose n'ibintu byabo byose nuko bo n'ababo n'ibyabo byose barigita ikuzimu bakiri bazima ubutaka bubarengaho ibintu byose byose binamera bararimbuka bakurwa mu iteraniro abisirayeli babagose bose bahungishwa no gutaka kwabo urumva bamanutse bataka ntabwo bamanutse ngo bidimure mu cyobo bamanukaga santimetero ku santimetero kandi badashaka urumva kumanuka gake gake kandi utari busubire hejuru na gato bapfuye nabi cyane bagiye bareba urumva bagiye bazamura amaboko nyine nk'abatakamba turapfuye Mose batakambiye Uwiteka dukize bene wacu murabona ko bigenze nyaboneka iyo nduru ngo utaka kwabo ngo aba abitse babagotse bose bahungishwa no gutaka kwabo urusaku rw'abatakaga bari kuri igita gake gake ibyo biteye ubwoba burashaka ko bayarigise na nk'iminota 30 gake gake ariko utafasha kuko wajya hejuru gato ahubwo umanuka gake kandi ubona umanuka nyine kandi ubona ikikurindiriye icyo ari cyo bamanuka gake gake bati ubutaka butatumira natwe abantu bagize ubwoba cyane ngo umuriro uva imbere y'Uwiteka abo barigise nyine barigise abo ngabo ariko umuriro uva imbere y'Uwiteka ukongora ba bagabo 250 bosheje imibavu abaro nibo bari bashyigikiye nyine nibo bari bayobowe n'abarinzi aba ni abakuru b'imiryango nabo mu miryango nyine y'Abisirayeli urumva bo umuriro nibo batwitse akora ibintu byabaye aho ngaho mana yanjye habaye ibintu bidasanzwe habaye ibintu biteye ubwoba ariyo ni amagambo akomeye cyane ubwoba biteye ubwoba biteye ubwoba ubutaka burasamye bumeze abantu umuriro nawe uramanutse ukongoye abandi bantu 250 ni abakuru bo mu muryango w'Abisirayeli cyangwa se ni abakuru bo mu Bisirayeli nyine ubwo bari bashyigikiye nyine bariya abantu kandi bari bazanye n'uriya muriro nyine ku gicaniro umurongo wa 17:18 wahasoma niho babivuga 17:18 umuntu wese muri mwe azende icyotero cye
agishireho umubavu mwese mubizana imbere y'Uwiteka kuko ari 250 namwe nawe nawe ubwawe Aroni muzane ibyotero byanyu umuntu wese muri bo yenda icyotero cye agishyiraho umuriro awushyiraho umubavu bagaragara na Mose na Aroni ku muryango w'ihema ry'ibonaniro urumva ngaro Imana yerekanye ko Aroni bakoze umurimo utari uwabo kuko baravuze ngo ntacyo muturusha ibyo mukora natwe twabikora Mose aravuga ati ngaho noneho ni mubikore baribeta barabikora Imana irarakara ntasoni angara Imana yerekanye ko Aroni mu by'ukuri yatoranijwe n'Imana nyine ndetse n'abamukomokaho kubatoranijwe n'Imana ku 41:50 ibi ngibi byo kugira ngo rero bitume ubwoko bw'Imana bwihana umujinya w'Uwiteka ahubwo watumye bongeza noneho kuzana ibindi byo kwitotumba ntabwo turi buhasome ngende birumvikana hanyuma mu by'ukuri nyine urumva hari igihe abantu babona ibihano ariko ntibahinduke ahubwo bagakomeza umurongo wabo barimo kwigomeka nubwo burya gukizwa umutima w'umuntu ukwiye ku umuntu akwiye guca bugufi agasaba Imana umutima woroshye woroheye kumva ijambo ry'Imana no kumvira kuko nubwo ibihano byatanzwe ntabwo bahindutse ntabwo kubw'Imana nyine abasigaye ntabwo babaye beza ngo nuko habaye kiriya kintu ariko mu by'ukuri ijambo ry'Imana ry'uyu munsi ni ijambo ritwereka yuko Imana yacu ari Imana yo kubaha ikindi kandi abo Imana yashyizeho nk'abayobozi dukwiye kububaha nabo ntibagishyire hejuru birumvikana ariko kuba bari mu myanya iyi n'iyi y'ubuyobozi mu murimo w'Imana tubibubahire twe guhangana n'abakozi b'Imana twe gushaka uburyo tubasimbura ntabwo mu murimo w'Imana hakora amakudeta no guhirika abayobozi kujyaho ku ngufu uvanyeho wariho gufungishwa umuyobozi no kugira ngo umusimbure no kumwica yane umusimbure no kumurwaga no gukora za gahunda zo gushaka abagufasha ngo muhire ku mukozi uyu n'uyu w'Imana ibintu biduha amasomo kuko aba bantu icyo bazize kumva ko nabo ntacyo barushwa na Mose na Aroni ndetse bageraho bumva ahubwo ko kuba Mose ari umuyobozi wabo ari ukwishyira hejuru ntibibuke ko Imana ariyo yamutoranije ntibibuke n'ukuntu Imana yamukoresheje bavana mu Egiputa ntibibuke ukuntu bambutse inyanja itukura ari Mose urambuye iriya nkoni yari ifitwe na bangahe muri bo ku buryo batibuka ko Mose yarambuye inkoni nibura hejuru y'inyanja bakambuka bavuga bati ibyo byose nubwo tutamwubaha nubwo tutamwemera ariko hari igitangaza Imana yamukoresheje byose ntabwo ari icyo byibuka ahubwo bishyira hamwe bavuga bati turwanye Mose na Aroni tubereke yuko ntacyo baturusha hanyuma rwose turabona bishyize hejuru turabona kandi ubuyobozi bwabananiye ibintu byo guca imanza ku bayobozi ngo uyu muyobozi mu murimo w'Imana ngo ntabwo yabishoboye kuko bavugaga ngo Mose ngo ntabwo yashoboye kuyobora ubwoko bw'Imana ngo abageze Kanani ariko Mose baramurenganya icyatumye yose nda mu butayu ntabwo ari Mose ahubwo ni uko bakosaga Imana ariko abazengurutsa mu butayu ikabahana mu byo Imana yabahanishije harimo kubazengurutsa ntibatere agatambwe bajya imbere ahubwo bakajya basubira n'iyo ubwo rero urumva ko barenganyaga rwose Mose tugiye gusoza rero iri jambo mu gusoza iri jambo turagira inama ubwoko bw'Imana mutwumva turagira inama abantu bumva ijambo ry'Imana muri aka kanya kwitonda mu bijyanye n'imihamagaro abakozi b'Imana bafite ntabwo tuvuga ko abakozi b'Imana bose ari shasha ariko ntabwo tuvuze ko abakozi b'Imana bose ari babi yego ibintu byo gushaka gufata umwe cyangwa abandi ukabarubamo ukabanga abanza abasuzugura cyangwa uzamusuzugura ntabwo ari inshingano yawe kuko Yesu aranavuga ngo ntimuzace imanza namwe mutazazicirwa abangaba bashingiye yuko ngo babona ko Mose atabarusha gukiranuka bashingira yuko ngo Mose na Aroni ngo babona ari abantu bihaye ibyubahiro
hayabona bashakana rugima cyangwa se ikintu bashingiraho cyo kubwira abantu bavuga ngo ubuyobozi bwabo ni fake ntabwo bashoboye kubayobora ngo bageze kure babihutishe mu rugendo bagere I Kanani kandi bibagije yuko mu gutinda mu butayu kwabo byatewe n'uko bakoraga ibyaha Imana ikabahana aho idakoresheje umugiga ikabasubiza inyuma ikabazengurutsa mu butayu bagatsindamo ndetse bakanagwamo abo bose bigometse ku Mana baguye mu butayu ubwo icyo twafatamo nk'inama kuko twavuze yuko ijambo ry'Imana dusoma twiga tuba dushaka kubanamwo ibyadufasha mu rugendo yego kugira ngo twekure mu mutego abandi baguyemo kandi nanone tugire twiga yego icyo twakwiga mu ncamake ni ukumvira abayobozi Imana yashyizeho icyo kintu ni ngombwa ikindi twakwiga ni ukumenya ko Imana yatoranije umuntu tutamuvanishaho kumwigomekaho n'ubushaka bwe tumusimbura icyo rero ibyo twakwirinda rero muri ibi bintu ni ukutumva ko abayobozi Imana yashyizeho bishyize hejuru aho bari mu myanya Imana yabashyizemo yenda ituma mubona nk'aho bari hejuru ariko ntabwo ari ukubirataho ikindi twakwigira muri iri jambo ni kudashaka kumva yuko abayobozi ntacyo baturusha nubwo babibona gutyo byigumanira rero ko wijya kugura umuyobozi ndabona ntacyo ndusha cyangwa ujye kugumura abandi ujye kugumura abandi no kubahaguruta ngo mufatanye ikindi twakwigira muri aya magambo ni ukutegeranya abantu ngo muhangane mbese kudashaka amaboko agufasha guhangana n'umuyobozi cyangwa abayobozi mu murimo w'Imana ikindi twakwigira muri aya magambo ni uko Imana yacu yije ihana abigometse ku bayobozi tuvuga ko abayobozi yenda baba ari shyashya ariko kuko Imana iba yabashyizeho hari igihe itemera yuko abantu basuzugura abayobozi Imana yashyizeho kuko nko kubita imbwa bashaka shebuja niba ari abakozi b'Imana twavuga ko ari nk'imbwa za shebuja uhagukira gukubita izo mbwa mubaza tu kubita imbwa mu by'ukuri burya Imana ibona nk'aho ari ubwayo ni uko wayibuze nawe wayikubita uyibonye ushaka gukora Imana mu jisho ubwo rero mu ncamake rero mu gusoza ni ukumenya ko ubuyobozi Imana iba yashyizeho dukwiye kubyitwaraho neza kwitwara neza muri icyo kibazo ntidushaka kwinjirira cyane Imana kwinjirira Imana cyane muri gahunda zayo zo gutoranya abakozi kuko bishobora kutubwira ngo ikosa rigenda twicisha kuko babonye mwabonye ko bamwe ubutaka bwasamye bukabamira bakamirwa n'ubutaka bukabarengaho mwabonye ko abandi umuriro wavuye mu ijuru ukaza ukabatwika ubwo rero ibyo ngibyo birerekana yuko iyo duhanganye n'abakozi b'Imana turimo kubarwanya dushobora kwikuriraho uburakari bw'Imana nta nyungu twabivanamo ahubwo yenda icyo twakora twebwe ni ugusengera yenda abayobozi tubona yenda batari kwitwara neza tukabasengera Imana ubwayo akaba ari yo ishaka igisubizo mu kibazo cyaba cyavutse nk'uko ukunda kubivuga ubwoko bw'Imana butubera imfashanyigisho noneho aho bakoze neza nk'ubwoko bw'Imana bwatoranijwe bikatubera urugero rwiza rwo gutera ikirenge mu cyabo ariko noneho aho bakosheje ibyo bintu mukunda kubivuga aho bakosheje aho batakoze neza bikatubera isomo kugira ngo tubyirinde duherutse kubyigisha turavuga ngo mu by'ukuri kirazira kugwa mu ikosa kabiri burya umuntu ugwa mu ikosa kabiri hari ikintu ababuze kuko ikosa ririgisha ubwo rero kirazira kugwa mu ikosa ryabayeho kandi rikagira ingaruka mbi niba abantu barakoze ibintu bagahura n'ibibazo bagahura n'ingaruka mbi ni gute abandi bakongera bakabikora ibyo bintu twabivuze ubushize reka twongere tubisubiremo ni ukuvuga ngo amakosa aberaho kugira ngo tuyirinde niba abantu barakosheje bagahanwa bagahura n'ingorane ibintu bikaba ibindi
kandi imana igakora ibidasanzwe niba utabantu bafite ubwenge bakongera gusubira mu makosa yakozwe kandi agahanwa biteye ubwoba aha rero bitwigishe bene data no mu buryo bundi busanzwe bw'imibereho abantu bajye batekereza bavuge bati hari amakosa atagombye kongera gukorwa hari amakosa atagombye kongera gusubirwamo kubera ko abayakoze yabagejeje habi abayakoze bahuye n'ingaruka mbi abayakoze reba nkanga bararimbutse bamwe ubutaka bwarasanye burabamira abandi umuriro amarukura batwinga ni gute umuntu yasubiramo iryo kosa kandi mu by'ukuri abona rirakaza imana imana idufashe imana igusobanurire tujye twiga kandi tumenye tujye tumenya no gufata ingamba umuntu tugira ibyo ijambo ry'imana niko kuri ijambo ry'imana ni itabaza niryo ritumurikira nkaharira tumurikiye ritweretse ko abakozi b'imana bagomba kubahwa bagomba guhabwa agaciro kubera ko ni imana yabahamagaye none se imana yabahamagaye nyine ngo hagare muri uwo mwanya reka tubibubahire naho kubasuzugura tubatwikururira akaga ariko mu gihe cya none uko ubibona iki kibazo cyo kubaha abakozi b'imana no kubafata nk'aho ntacyo bavuze ubona kikiriho ku isi cyangwa kirahari kirahari ikiba kutubaha abakozi b'imana biriho kandi nigeze no kubivuga mu minsi yashize ndavuga ntirega burya isi igeze ahantu hakomeye kandi ubuzima turi gucamo kenshi buranakomeye hari n'igihe tuhura n'ibibazo mu by'ukuri ari natwe tubyikururiye kubera ko twacuritse ibintu isi yacuritse ibintu abo kubahwa sibo bubahwa abo kubahwa bateshwa agaciro noneho ugasanga turi kugenda duhura n'ingaruka z'ibyo twakoze rero mu gihe cya none abantu bihaye amahoro abantu bari mahoroniza ukuntu bagakora ibyaha nkana bagahura n'ibihano ariko bakabibatiza ntibemere ko banahanwe bakabisigiriza nyamara banahanwe ugasanga isi ya none hari ukuntu ibayeho mu buryo bwo kwiha amahoro no kwikomeza nyamara ikibazo kiba gihari twagira inama ki abakristo muri rusange ku kibazo cy'ubuyobozi imana aba yashyizeho mu gihe yenda babona umuyobozi wabo hari icyo batamushima bakwitwara gute uko bibona ubundi umukristo nyamukristo usenga imana ubundi tugomba kubaho mu buzima bwo gusenga noneho icyo ubona kitagenda ugasenga imana ukanayibaza niba ubona umuyobozi wawe nta kigenda reka mbivuge gutyo ntabwo ari wowe wo kujya kumukuraho cyangwa kujya kumusuzuguza cyangwa se cyo kujya gukoresha amanama yo kumuhirika no kumwanduza oya senga imana ahubwo imana dusenga irashoboye senga imana ubyereke imana kandi imana izaguha igisubizo izaguha gutuza uwo muyobozi niba koko adashimije mu maso y'imana imana izamukuraho urumva ariko ntabwo ari wowe wo kujya kwishyiraho umuvumo wo kumurwanya no kumutesha agaciro hano witwa kora niba wabanje kwigomeka hanyuma wabanje kwigomeka datane na biramu bishinkije ko ngo ubuyobozi bwa mose babona ngo butazabageza i Kanani bajya gushyigikira kora mu kwigomeka kwe hanyuma haza none bari magana 50 abakuru b'abisirayeli nabo bajya kubashyigikira urumva hari igihe mu itorero burya rimwe hashobora kubonekamo abantu bagenda bakora amanama yo kwegerana ngo bagire imbaraga zo kurwanya umuyobozi kuko urumva aba bantu uko ari batatu ushyizeho bari abakuru 50 bahagurukiye mose na roni hari imbaraga ndetse buriya umuntu ufite imyumvire mugufi yabonaga mose byarangiye iby'ubuyobozi bwe aba bantu bafite imbaraga harimo abayobozi bishyize hamwe harimo bari abanyamatiku nabo tuzi babonaga ko mose yavuyeho rwose bumvaga babigezeho kuko baravugaga bati nitwe tumuri hasi ibyo akora turabibona natwe kandi twabishobora bakora n'ikosa ryo kubikora ryo kujyana ibibavu batabyemerewe imana yanjye ikindi twakwirinda muri iri jambo ni ugukora amanama kwishyira hamwe dukora amanama hirya no hino twegereye imbaraga zo kurwanya umuyobozi ahubwo dore icyaruta hari icyo imana impishuriye mbo niba umuyobozi mu by'ukuri koko afite amakosa nawe ni umuntu
aho kugira ngo mujye gukora inama yo kumuhirika no kumusenya no kumugira ni mu muhamagare sibyo ni mu muhamagare mubarize ibibazo imbere yanyu wenda mumubwiye ko hari bitagenda abasobanurire noneho wenda nawe nabigomeka cyangwa abasuzugura kandi abashinzwe ubwo namwe muri uko bizagenda erega abantu bamenye ubwenge ahubwo ndabahamagaye baravuga ngo ntabwo tukwitaba ntabwo byarigeze kuri phase batanu muhamagara ahubwo no kumwitaba ubwabyo byari byabananije ntabwo bari bageze ahantu batakimubona nk'umuyobozi aba bantu ntabwo hari ahantu bageze bakabona Mose rwose no kuba umuyobozi ahubwo nta gaciro afite ntabwo bashaka kumwitaba bari banangiwe bo bireze hari ahantu umuntu agera akaba atacyumva ukuri kugera ahantu wumva pastor wawe udakeneye no kumumureba mu maso kugira ahantu umuyobozi mu itorero rusengeramo wumva utanamusuhuza ariko biriya byo kwanga kwitaba ni ibyaha nyine by'abakomanzi harimo agasuzuguro n'agasuzuguro kariyo bari kugenda yewe bari kugenda bagira imbere ye bakamusuzugura ariko bumvise badashaka no kumureba mu maso no kumuvugisha imana idufashe cyane tugiye gusenga imana rero bene data iri jambo ni ijambo rijyanye no gutekereza kujyanye n'ubuyobozi imana yaba yashyizeho ubuyobozi bw'imana tugerageze kubuha agaciro nubwo tutasobanukirwa yenda impamvu imana yatoranyije kanaka uyu n'uyu ariko kubera ko ibintu biri mu imana tujye tubigendamo gahoro kuko aho kugira ngo umuntu ubutaka bwasame bumumire cyangwa se umuntu bumanuke umutwike wakwira mu mahoro ukavuga uti umuntu ni imana yamushyizeho reka nkomeze ngende gahoro nere kumuhutaza imana ubwayo izakemura ikibazo kuko byanze bikunze imana ibikibona niba gihari yego twitonde ku bijyanye n'ubuyobozi imana yaba yashyizeho twitonde gukora amanama yo kurwanya abayobozi bacu twitonde ibintu byo gushaka guhirika abayobozi dukoresha imbaraga n'amanama twitonde gukora utunama mu matorero yacu utunama tw'umwijima twirinde imigambi mibi yose ishobora gutuma duhura n'akaga tugahanwa n'imana mureke ubuyobozi bwose ngo buva ku mana mu gihe imana itarabanaho uwo muyobozi mu buryo bw'idini cyangwa se mu buryo bw'umurimo w'imana genda gakeya usenga imana ubwayo ishobora kurangiza ikibazo kuko irabishoboye aho kugira ngo wowe ubwawe uhore n'ingorane bitewe n'icyemezo ushobora gufata cyo guhangana n'umuyobozi kandi imana itaramuvanaho tugiye gusenga imana rero kugira ngo imana ituyobore twese twe kumva ko abayobozi ari abantu bishyira hejuru ahubwo twemere kuyoborwa n'imana twese twumve ko nabo bayoborwa n'imana nubwo wabona ari abayobozi bawe ariko nabona bafite umuyobozi uri hejuru yego niba uri uvuga uti nubwo mbona bari hejuru yanjye ariko nabo bafite uwo bari hejuru ibyo bikunezeze niba ufite agashyari uvuga uti byose nabo bafite uwo ubayobora bacunga bagenzura reka dusenge imana Mana turagushimye kubwira ijambo ni ijambo rikomeye twize ririmo amasomo akomeye ririmo imiburo turaburiwe hari ibyo dusabwa mana ijambo ryawe uriherekeshe umwuka wera agenda risobanurire mwami abaryumva bazaryumva kugira ngo buri wese asobanukirwe kandi buri wese agire icyo yunguka kubera ko ijambo rya ribereyeho kutwungura ubwenge ijambo rya ribereyeho kuduhindura kuduha gufata ingamba nshya kugira ibyo dukora tubwirijwe naryo ndingizeyo ngo ijyaga kanya ritwigishe cyane ritwigishe kubaha abayobozi ritwigishe kubaha abo uhamagaye mwami kugira ngo bahagarare mu nshingano zabo neza kuko kiriya gihe batukaga Mose bavuga ko atagomba kubayobora bavuga ko yishyize hejuru mu by'ukuri cyari ikibazo gikomeye kuri Mose nyine na Roni kongera kuyobora no kongera umugani kubahagarara imbere bakayobora cyari ikibazo ni ukuvuga ngo abantu iyo bamaze kugutesha agaciro no kongera guhagarara imbere ngo uyobore ubwo ijambo ry'imana ntabwo biba byoroshye mana aba ari urugamba rukomeye aha rero biraduha isomo ry'uko abo uhamagaye tugomba kububaha tukabubahira ko wabahamagaye kandi tukabashyigikira tukabafata amaboko kugira ngo umurimo wawe utere imbere urakoze rero mwami reka tujye twigira kumenya no kunguka kandi no kumvira ijambo ryawe rero turyumvire kugira ngo tubashe kubaho neza kuko ijambo ryawe iyo turyumviye tubaho neza abakumenye bakitondera ibyo ubabwira bakakumvira babaho neza kuko nta mategeko abihana
kumvira imana nta mategeko abihana kumvira ijambo ry'imana nta mategeko abihana ahubwo bituma tubaho neza abantu bo bamenye iryo banga kubera ko ijambo ry'imana n'ukuri iyo turyumviye rituma tugira n'ubuzima bwiza urakoze rero ngaho duciye ugufi turakubashe mana komeza ukora umurimo wawe nk'uko wabigambiriye komeze gushyigikira abakozi bawe mana nk'uko washyigikiye Mose na Aroni ukihesha icyubahiro ukagaragara nk'imana n'ukuri ugahana bariya babatesheje agaciro bariya babasuzuguye no mu gihe nk'iki mana ushyigikira abakozi bawe n'ukuri kuko tugeze mu minsi ya nyuma n'iminsi igoye ariko komeze gushyigikira abakozi bawe ushyigikira umurimo wawe komeze kwihesha icyubahiro muri byose byose tubisabye mu izina rya Yesu Amen. Amen. Imana bahemigisha bene data mukomeze mukurikira ibiganiro bya radio kwizera ntabwo dufunga hanyuma mujye no kuri channel kwizera Yesu TV muri kuri YouTube naho hari ijambo ry'Imana ryinshi n'abakozi b'Imana benshi dufatanya umurimo kwizera Yesu TV kuri YouTube naho tubararikiye kujyayo naho musanga ijambo ry'Imana Imana bahemigisha kandi Imana bagire neza Imana ibiteho muri byose mu izina rya Yesu Amen. Yawe mwami aho zaba ndikose umahanga no mubatakubiri iyo neza zayibuka zavuga kugira neza kwawe yo aho zapa ndi hose umba anga to mubasa kuri iyo neza zayiririmba zavuga iyo neza zavuga iyo neza zavuga iyo neza Siza teteka kandi siza kuza kwa mama zioneta yangiye zavu gione kuwa komeye wote zairi Teteka kwa mama zioneza zavu gioneza yangiye Gushimba ibyo wankoreye nari bituro bitajya gutura akira umutima utegeke umutima wanjye uzuye indirimbo nk'ikizo gushimba Yo amore ye Tari ni tuko Yo kubutu na Uha yo kubutu Sebe ke Rai buka Rai buka nebya Ineza ya Zavugi mirimo wa,
Radio ivugabutumwa ku isi yose ni radio ya Gikristo igamije ko abantu bo ku isi yose bamenya Yesu Kristo, bizera Yesu Kristo, bubaha Yesu Kristo kandi bakunda Yesu Kristo. Radio Kwizera ivugira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika.